Ufite imyaka ingahe? Imyaka 13. Nyiramana Francine, uyu mwana ufite nuwawe? Iyi nuwanjye. Uyu mwana angana gute? Afite amezi 3. Arambwiye ngo ninze ninaza aranyica njyana mu gihuru. Yarakubwiye ngo ngwino? Ninze ninaza aranyica. Kuko we yari yasinze. Yego. Akujyana he? Anjyana mu gihuru kiraho hafi nyine. Bigenda bite? Ubwo nyine barasambanyije ariko navugije induru haza abantu nyine. Bambajije uburyo twahuye nyine ndababwira. Babwira uko twahuye nyine. Yego. Barandeka nyine ndimaze gukora bahise banyirukana. Nyuma iyo minsi birujya he? Ngumaho nyine nkajya mbunga n'igikapo nkagenda bwakwira nkacumbika. Hakabaho igihe bacumbikira n'igihe ndara hanze n'inda. Ufite inda y'amezi 6 wigeze urarara hanze? Nayiraranye hanze ishure nyinshi. Nka zingahe? Ni ishure nyinshi sinazibara rwose kuko bangaga kucumbikira bakavuga ati ushobora gupfira hano n'umwana uri mu nda bakanadufunga. Ose ntago wagerageje gushaka uwo musore aguteye inda ngo ujye iwabo cyangwa se nawe umushakisha umunyamakuru yaho ari nyuma yo kuba mufunguwe? Naramushakishije ndamubura bakajya bampa amakuru ngo ari Masaka. Imasaka naho sinari bwirirwe njya kureba umuntu naza ahari. Iwabo naho nagiyeyo sanga barimutse ndatuza nyine ndabihorera. Yego. Ok, reka dukomeze. Uracyari muri rwa rugendo rwo kugenda ushakisha aho urara, urumva kugira igihe kigeze cyo kubyara. Byagenze bite? Inda urumva navuye na inda yagize amezi 8. Murere nyine nubwo na ndara hanze ntago nzigera n'umwana wanjye nzemera murarane hanze. Yego. Ariko nyine nzamurera kuri nishyiramo ko nzamurera gakuru ngungiriye muho nyine akama akaba ari igihe abura amashereka yo konka. Yego. Akaba ari igihe na mburara ariko nkihangana abagira neza nibo bamfashaga. Ujya kwa muganga utwite bakakubona uri umwana muto cyane gutyo utwite, bakubwiye gute? Bambwiye ko ngomba kwikuramo iyi nda. Ndavuga ati njyewe n'ubundi ntabwo nakuramo uyu mwana, Imana izi uko azabaho, nimba nzahwana nawe nzahwana nawe ariko nzemera mubyare. Ndamubyara nyine ariko bari bantegetse kuyikuramo ndanga. Byiza kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda z'urugendo TV, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Tutibagiye namwe mwese muri hanze y'u Rwanda, aho waba uri hose uvuga ikinyarwanda turagusuhuje. Kuri uyu munsi turi mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara, aho twaje kureba uyu mwana muto w'umukobwa afite imyaka 13. Icyatuzanye akaba afite nawe umwana muto w'uruhinja. Ni ukuvuga ngo gutya mu muri kuri kamera z'urugendo TV ni umumama afite umwana muto w'umukobwa. Ubibonye wahita wibaza ese ni gute umwana aba afite imyaka 13 akaba yarabyaye? Ese yashatse umugabo? Byagenze bite? Ndabizi buri wese udukurikiye ahise agira amatsiko y'uko byagenze. Niyo mpamvu nanjye mbanavuye kure cyane ngafata urugendo nkaza aha ngaha nkamushaka kugira ngo muganirize menye amakuru yiwe, byagenze bite kugira ngo abyare, ese bamufashe ku ngufu, abayeho gute, bimeze bite? Ibyo byose turaza kubimenya muri iki kiganiro. Ntimugende mutibagiwe gukora subscribe kandi mukomeze gukurikira ikiganiro tuze kugerana ku musozo wacyo. Tuguhaye ikaze. Murakoze. Amazina yawe? Nitwa Nyiramana Francine. Nyiramana Francine, ufite imyaka ingahe? Imyaka 13. Ufite imyaka 13? Nyiramana Francine, uyu mwana ufite nuwawe? Iyi nuwanjye. Uyu mwana angana gute? Afite amezi 3. Afite amezi 3. Wamubyaye ubwo umaze, wamubyaye nko mu kwa 4? Mu kwa 3. Mu kwa 3. Ubwo agiye kugira amezi 4. Ujya kutubwira urugendo waciyemo kugira ngo umubyare. Byagenze bite? Namubyaye nyine nkora akazi ko mu rugo. Nahuye n'umusore nyine anera inda nkora akazi ko mu rugo. Wari ugiye? Nari ngiye guhaha.
Wari ugiye guhaha, wari uri hehe? Nari nturutse mu rugo aho nakoraga akazi ko mu rugo. Watangiye gukora akazi ko mu rugo ryari? Natangiye kugakora ari uko papa apfuye 2018. Mu rugo iwanyu ni hehe? Ni mu majyepfo mu karere ka Gisagara. Yego. Ubwo wavuye mu karere ka Gisagara ryari uzi Kigali ryari? Navuyeyo 2018 nzanje gukora akazi ko mu rugo. Maze kuza gukora akazi ko mu rugo nibwo waje guhura n'uwo musore waguteye inda. Twaje guhura. Kumva ngo mwahuye ugiye guhaha, mwahuriye mu muhanda, mwaraganiriye, byagenze bite? Dusobanure neza. Nari isanzwe mubona ariko tutaganira, twahuriye mu muhanda impande y'irimbi aho bita Nyagatovu. Yego. Muhuriye mu muhanda aragusuhuza nk'uko bisanzwe? Ntabwo yashuhuje, yarambwiye ngo ninze ninaza aranyica anjyana mu gihuru. Yarakubwiye ngo ngwino? Ninze ninaza aranyica kuko we yari yasinze. Yego. Akujyana he? Anjyana mu gihuru kiri aho hafi nyine. Bigenda bite? Ubwo nyine barasambanyije ariko navugije induru haza abantu nyine. Wari wambaye iki? Byagenze bite imyenda wari wambaye? Nari nambaye ikanzu. Yayiguciriyeho? Yayiciriyeho. Ukimara gutaka abantu bari aho hafi batabaye, niki babikozeho? Baraje kuko yari yasinze niyari bwiruke, bahise bamufata baramujyana, nanjye baranjyana. Banshyikirije ubuyobozi turagenda nyine baramufunga. Bamufunze nyine nza kumva ngo yarafunguwe ariko sinzi icyamufunguye. Gusa bari bamufashe. Yego. Aza gufungurwa nyuma. Ubwo urumva wavuye aho ngaho uragenda ujya mu rugo aho ngaho wakoraga, wahise ujya guhaha cyangwa wasubiye mu rugo? Bahise banjyana kwa muganga. Njyayo. Bageze kwa muganga bigenda bite? Barampima nyine bareba ko nta sida yanyanduje. Mu gitondo barandekura ndataha. Njya kubaho nakoraga indi maze kuba nkuru baranyirukana. Reka tugende step by step. Ugeze aho wakoraga wababwiye gute? Nta kintu nirigeze mbabwira kuko byose bari babimenye. Gusa barambajije nyine ndababwira. Bakubajije gute? Bambajije uburyo twahuye nyine ndababwira. Babwira uko twahuye nyine. Yego. Barandeka nyine ndimaze gukora bahise banyirukana. Urumva, reka duhere ku munsi wa mbere ugerayo bagufashe ku ngufu, akazi kawe kagendaga gute? Ku munsi wa mbere ntabwo nagakoraga neza kuko nahise mpinduka. Wahise? Nahise mpinduka mu mubiri nyine, bahita bashaka n'undi muntu uzajya gukora akazi nyine. Baba banyihanganiye amezi atandatu. Atandatu ashije barambwira ngo ningende nyine. Atandatu yashize warahembwaga, warubayeho gute icyo gihe aho ngaho? Ntabwo bari bakimemba, bafataga nk'umwana wabo. Bagufata nk'umwana mu rugo. Ubwo inda igeze amezi atandatu barakubwira ngo genda, wahise ujya he? Nta hantu nari mfite njyana, ababyeyi nari mfite, nagomeje kubaho mu buzima bukomeye nyine. Ubu buzima wakomeje kubamo nyine, tubwire ubwo buzima n'ubona. Urumva inda yari imaze gukura. Amezi atandatu arageze, urasohotse, uragiye, baragusezereye. Mu kugusezera baguhaye iki? Byagenze bite? Nta kintu bambaye kuko nakoraga nk'umwana wo mu rugo nyine wabo, nta kintu bambaye, barambwiye ngo ngende. Ndagenda nyine nangera kubaho mu buzima, kandi ndari maze gukura nyine. Nkajya ngenda nyine nkarara aho mbonye. Reka dufate rwa rugendo, urasohotse mu gipangu aho ngaho wabaga. Ako kanya wahise ukigera mu muhanda, nicyo wahise utekereza? Natekereje uburyo ngiye kubaho nta babyeyi ufite nyine, numva ni ikibazo. Uwo munsi waraye he? Uwo munsi ni umuntu wacumbikiye nyine. Wamubonye gute? Mwabonanye gute n'uwo muntu? Nahise mbimubwira, yari umuturanyi wawe. Ndamubwira ati baranyirukanye ngirira impuhwe kuko nyine yabonaga ukomeza. Ubwo aragendera gucumbikira. Uwahamaze igihe kingana iki aho ngaho? Nahamaze iminsi ibiri. Nyuma y'iyo minsi ibiri ujya he? Ngumaho nyine nkajya mbunga n'igikapu, nkagenda bwakwira nkacumbika, hakabaho igihe bacumbikira n'igihe ndara hanze n'inda.
Ufite inda y'amezi atandatu wigeze urarara hanze? Nayiraranye hanze ishure nyinshi. Nka zingahe? Ni ishure nyinshi sinazibara rwose kuko bangaga kucumbikira bakavuga ati ushobora gupfira hano n'umwana uri mu nda bakanadufunga. Kabaho igihe nyine mvuga ati ndemera ndari hanze. Yego. Nkagenda nyine nkacunga nk'abantu baryamye nkajya muri dushe nkaryama. Ugacya mu gitondo nyine ngende. Yuwararaga hanze wumvaga nta bwoba ufite? Nari kubigenza ute sinaremeraga nkaharara ariko ufite ubwoba nyine. Navuga ati nayo narihebye nyine avuga ati nibanyica bazanyica. Ubwo se ntago wagerageje gushaka uwo musore aguteye inda ngo ujye iwabo cyangwa se nawe umushakisha umunyamakuru yaho ari nyuma yo kuba mufunguwe? Naramushakishije ndamubura bakajya bampa amakuru ngo ari i Masaka. I Masaka naho sinari bwirirwe njya kureba umuntu naza ahari. Iwabo naho nagiyeyo sanga barimutse ndatuza nyine ndabihorera. Yego. Okay, reka dukomeze. Uracyari muri rwa rugendo rwo kugenda ushakisha aho urara. Urumva kugira igihe kigeze cyo kubyara byagenze bite? Inda urumva navuye na inda yagize amezi umunani mita njya mu ntara muri famiye kuko n'ababyeyi ngira. Yego. Ngiye muri famiye baranyakira nyine ukwezi kumwe ndabyara. Ngeze kwa muganga nahagiye nta n'imyenda afite yo kwambika umwana. Yego. Nari mfite igitenge mbari cyo mfata mu mwana. Ubuyobozi nyine bwaho nari ntuye buraza buje nyine bari bwo bunyishyurira ibitaro kuko na mituweli nari mfite. Umwana nyine ndamubyara ndamutahana. Yego. Mutahanye nyine mbona ubuzima ni danje ndavuga ati reka ngaruka i Kigali nze kureba umuntu waneye inda ndebe ko namubona. Nje sanga nyine nawe uhari bambwira ko ari i Masaka nanone niwabo barimutse n'ubundi nabagihari nanone. Ariko bumvise ko ngiye mu ntara baragaruka bumvise ko nereye nanone basubira aho babaga. Sinzi ngo babahe sinzi ngo bimeze ute. Yego. Ntabwo byoroshye. Reka tusubire inyuma. Ugiye iwanyu mu cyaro bagiye kubona babona uje utwite. Aho ngaho babyifashemo gute? Bakubwiye gute? Nyine muri karitsiye amakuru yawe. Urumva sinari mbayeho neza gusa narabyihanganiye kuko nari mbonye yendaho naba ndaye. Uko bantwaraga nyine narabyemeraga. Ibaze ngo kuba ufite inda y'amezi umunani ntarahingaga afite inda. Ariko nyine abagira neza bakemera bukambikira kankakora. Yego. Watubwiye ngo nta ababyeyi ufite. Ababyeyi bawe barapfuye? Ira bariho. Bapfuye ryari? Uwe yapfuye 2017. Bapfuye 2017. Bose bapfiriye rimwe? Ntihashije nk'amezi atatu. Uvukana abana banga? Ngenda uwa mbere mvukana n'abana bane. Urumva ngiye mukuru nyine. Niwe mukuru. Yohanye n'iki cyabisha? Bumva bavuga ko babaroze simbizi. None ubwo ngubwo barumuna bawe bo baba hehe babayeho gute? Barumuna banjye umwe ari mu miryango abandi nyine abaturage bagiye babafata. Umwe niwe umuryango wafashe. Yego. Ntabwo biba byoroshye. None nyine wari ugeze ugarutse i Kigali ugiye gushakisha uwakubyariye uriya mwana wawe. Nyuma yo kumubura byagenze bite? Nyuma yo kumubura nyine narabyakiriye nabwo n'ubundi sinari busubire mu cyaro kuko nahavuye nenda gupfa. Yego. Naravuze ati nyine reka nemere murere nyine nubwo ndara hanze ntago nzigera n'umwana wanjye nzemera murarane hanze. Yego. Ariko nyine nzamurera kuri nkishyiramo ko nzamurera gakuru ngungiriye umuhe nyine akama akaba ari igihe abura amashereka yo konka. Yego. Akaba ari igihe na mburara ariko nkihangana abagira neza nibo bamfashaga. Ujya kwa muganga utwite bakakubona uri umwana muto cyane
gutyo utwite bakubwiye gute bambwiye ko ngomba kwikuramo iyi nda ndavuga ati ngewe n'ubundi ntabwo nakuramo uyu mwana imana izi uko azabaho nimba nzahwana nawe nzahwana nawe ariko nzemera mu byari ndamubyara nyine ariko bari bamnegetse kuyikuramo ndanga bagutegetse kuyikuramo umutima wo kwanga kuyikuramo wawukuye twara abana benshi tugera mu munani ariko nyine nge bangezeho numva rwiranze ndanga ndanga nyine ndanga baranayinginga ndanga yego sinitaye ku buzima mbayemo sinitaye ku kinyine naravuze ati nzemera mu byari nyuma yuko ubyaye cyangwa bagufashe ku ngufu ntago yigeze ujya kurega kugira ngo wende umwana abashe kwitabwaho narareze byagenze bite urumva narareze bigeze aho cika intege kuko nareze umuntu urumva yamaze kuwufata baramufunga sinzi ngo yafunguwe gute sinzi ngo byagenze ute kugira ngo afungure nagiye kumva numva arafunguwe namureze naramureze nkayambona nta n'umuntu unyumva nkajyambona nta n'umuntu unyita bigeze aho ndabireka ndabireka kuko ni ukuvuga ngo naregeraga ku rukiko rukuru bikaba ari ngombwa ngo nege nongere ngaruke itike nkayibura ndabaha ati n'ubundi nta kintu bafasha reka nyine mbireke niturize ubu ngubu ugize amahirwe ugahura n'uriya musore waguteye inda ni umusore ni umugabo ni umusore afite nk'imyaka ingahe ubu yujuje 30 30 nk'ubu ngubu muhuye niki wamubwira nta kintu nabona mubwira kuko niwe watumye mbaho gutya ahubwo ubwe angiriye umuhe akabona agatekereza ko ariwe waneye inda yamfasha nta kindi namusaba kireka kubifasha gusa ubuse arabyemera ko ariwe waguteye inda cyangwa ntago abyemera arabihakana avuga ko uko se wayitewe nande ntago avuga uwayineye gusa yemera ko twaryamanye rimwe ariko si yemera inda nyine kandi agufasha ku ngufu hari imiryango irenganura abana barenganye hari uwo wigeze ugana nawe barabandangiraga ndi kimironko barambwiye ngo ndajya ku gishushu nari gutegesha iki se mba narahagiye ariko nta mafaranga yo gutegana bagafite yego bajyaga bahambwiye none se ntabwo ugize umenya iwabo w'uyu musore waguteye inda wenda ngo ujyeyo kuhamenya ndahazi ariko se nahajya nkahasanga nde ko banabahari bimutse barimutse ko bitoroshya ukiri umwana muto urumva umwana muto aba afite inzozi runaka wumvaga uzabaho gute uzaba iki mu buzima bwawe mbere niga nyine numvaga ko nziga nkibonera akazi nkashaka nkuze ariko nyine byarangiye nyine buzima bubaye danje wumvaga uzashaka ufite imyaka ingahe nkuze ndi nko muri 25 abantu badukurikiye bashobora kukubona bakifuza ko bagufasha kandi koko uzafashwa sibyo kandi turagira ngo kino kiganiro tukimara kugisohora inzego zibishinzwe zizagufashe kugira ngo ubashe kurenganurwa kuko wararenganye ubwo twavuganga nka ribu ishobora kugufasha igakurikirana uyu nguyu waguteye inda ufite imyaka icyo gihe wari ufite imyaka ingahe urumva yaneye inda ndi mfite 12 12 ubwo uko byanze bikunze kino kiganiro nikiboneka n'igisohoka bizakurikiranwa kandi uzarenganurwa sibyo ku bijyanye n'imibereho yawe yo kwiga wize kujya garukira mu wakangahe nagarukiye mu wa gatanu kuko naretse ishuri ariko papa apfuye ubuzima bwarahindutse mburundihirira mburungurira amakayi mpita nyine mpagarika ishuri ukimara kubona warasamye nicyo wese utekereza mu buzima bwawe nta kindi natekereje navuze ati nyine nzemera ndera inda ikure nyine mu byare
gusa natekereje uburyo ngiye kubaho nyine ugiye kubyara ukiri umwana nk'iyo abantu bakubonye bakabona ufite uyu mwana muto w'uruhinja kandi nawe ukiri muto babivugaho iki abambonye mu muhanda muhetse ntabwo bimera ko ari uwanjye gusa iyo bambonye baba bagira ngo nkora nk'akazi ko mu rugo mukiriye nka mabuja nga mwose barambaza nyine nkababwira ati n'uwanjye bakagenda batabyemeye kereka umbonye ndi kumuha ibere yego ubwo se ukimara kubyara urabona umubyeyi wabyaye abakeneye abamuhemba bakamuha ibikoma wowe byagenze bite murumva nabyariye mu cyaro na muntu nigeze mbona ubimo niko guhitamo kugaruka I Kigali guhiga uwanegenda ntabwo ndamubura nyine ntabwo byoroshye kabisa kuko no kureba mu maso ababona nyine uracyara umwana pe ntabwo ukwiye kubya urabyakira nyine none se ntabwo wigeze uhura no wenda n'umwe mu bavuka muri uwo muryango wora musora guteye indawe na nk'ababyeyi biwe cyangwa abashiki be niyo waba uri kwenda gutya mu nzira mu gahura ntabwo mugize muhura guhora turahura tukanavugana kuri telefone gusa nta kintu bafasha barambwira ngo umwana mubahe ngo ni mama nakumurera byananiye ngo mubahe yego ejo bundi nzamutseho mbahamagaye barambwiye ngo nishake iry'itanu ngo nabo bashaka irindi dupima amaraso ntabwo bafasha batazi ko umwana ari uwabo yego wabyakiriye ute bakubwiye gutyo narabaretse none si iry'itanu babonaga ndi kure narabyiho urumva ni nk'umutego bari baneze iryo ry'itanu babonaga n'ahantu ndi kure gusa amakuru yose bibura nayatanze nyine ndabivuga yego ariko nubwo mbivuga ntacyo bitanga ubu no kuvuga ngo uwo mugabo ntimurahura na rimwe muheruka kinera inda yane umva muheruka kera rwose kuri ubu mbanza n'isura ye natayimenye muhuye ntabwo apfa kumumenya sinzi ko namumenye mwahuye icyo gihe hari nijoro hari ku manywa hari bwari nka saa kumi n'ebyiri urumva yanjyanye mu ishyamba yari yasinze ubu ntabwo isura ye nayimenya pe naramwibagiwe yego umva bizagenda neza uzarenganurwa byanze bikunze kuko ubuyobozi bwacu burakurikirana cyane nawe buzamugeraho aho yaba ari hose aracyari ari mu gihugu bampa amakuru ko ari n'i Masaka gusa ninahari gusa banamushatse banamubona yego bamubona gute kuko impamvu bamubona afite abo bavukana kandi abo bavukana baza ahari kuko nubwo mbahamagara bakambwira ngo baramubuze ndeke kuba babaza nabo baza ahari ku buryo bashobora no kuba bafata na mushiki we akerekana ahari kuko nta kundi bamubona kuko nk'umuntu wageze mu buroko agafungwa ibyo ari byo byose imyirondoro ye yose barayifite si wa muntu rero bashaka ngo bamubone uzi ko ari byo hari ifoto ye waba ufite se nta foto ye afite ariko nimba baramufunze bakavuga ngo arekuwe by'agateganyo nta mpamvu zigaragaza ko ntwite zihari impamvu zaragaragaye urumva we yatanze ngo ingwate niko nasomye ibipapuro nyine niko nabibonye yatanze ingwate bamurekura by'agateganyo kugira ngo mbanze mbyare narabyaye urumva afite icyo yatanze muri leta kugira ngo abarekuwe ariko nibamushaka bazongere bamubone mu gihe nzaba narabyaye rero bamushatse ntibamubura nonese kuki bamurekuye kandi nibura n'icyaha cyo kugufata ku ngufu nacyo cyaramuhamaga nibyo nibaza nkibaza ikintu cyatumye bamurekura kandi yarafashe ku ngufu akantera inda nyiri muto nicyo kintu nibaza gusa byanditse ngo ko inda yabuze mu rukiko ngo ko natwite ngo yabuze gihamya nyine urumva wenda reka tureke kuvuga nikunda cyane kubera n'ababikurikiranye kugira ngo nibumva kino kiganiro nabo bazahite bumva ko bakoze ikosa ni ukuvuga ngo niba wenda inda bari kuvuga ko ibuze bagomba kureba ko nibura yanaguhohoteye nabyo akabihanirwa
kino kigana ndabizi neza ababishinzwe bazagikurikirana kandi nyuma yo kugikurikirana uzarenganurwa. Kuri wowe wumvaga ari iki bari kumuhanisha? Njyewe gutwita nari natwise. Baramurekuye nuko n'ubundi nagiye ku rukiko bakabimbwira. Kubundi kuba bari kumufunga nta kintu njyewe byari kumarira. Yari yafashe yaranyiciye ejo hanjye. Ariko byibuze ubwo bari bamufunguye yari kufashe. Ariko kuri ubu kuvana nabyara ntazi amakuru yanjye ntazi iki. Icyiza ni uko bamufata. Bamara kumufata bagapima amaraso ubwo yihakana umwana wanjye. Ubundi bakamwereka ko amaraso araye cyangwa ataraye. Ubundi leta yo ikaba ari imwihera igihano. Kuko nyine ntacyo nabonamo. Buriya ni abayobozi bo mu nzego z'ibanze baba bakoze aya makosa. Buriya bizakemuka kuko kino kiganiro tuba dukoze kigera kure, sibyo? None se ubwo mu buzima busanzwe noneho ubu ngubu ubayeho gute? Ubu ngubu nyine mbayeho nyine mu mama wa nyitoraguriye arambwira ati ngwino. Yagutoye he? Nari Nyagatovu. Nabaga Nyagatovu. Mbana n'umukecuru. Yego. Umukecuru ushaje w'imyaka 92. Tubana ariko nyine yagenda akasiga akinze. Yasiga akinze nyine nkaguma hanze umwana naba namwambitse igisarubeti akaba ari cyagumamo ategereza igihe azira. Yego. Banyira ni umumama twahuye ndamutekerereza agira umuha arambwira ati ngwino uze mu rugo kuri ubu niwe ufasha ndi niwe. Afite abana nyine wabibonye. Yego. Ni kwa kugira impuhwe nyine k'umuntu wabyaye. Yarazingiriye nyine arambwira ati ngwino mu rugo. Yego. Tubonaho n'umwanya wo gushimira uyu muryango wagufashe. Urumva yamutoraguye Nyagatovu. Nyagatovu si Kimironko? Ni muri Kimironko. Noneho amuzana aha ngaha Kimisagara niho ari. Uko bimeze kose nabo nta bushobozi buhagije bafite. Ni nayo mpamvu tuba turi gukora bino biganiro kugira ngo wowe ukurikiye kino kiganiro ubaye hari ubushobozi ufite 100, 1,000, 5,000, 10,000 ayo waba ufite yose yagirira uyu mwana umumaro. Uriya mwana akabasha kubona ibyo kurya, igikoma, ndetse n'uyu nguyu urumva yabyaye afite imyaka 13 nawe akeneye kwitabwaho. Muramureba ko uko bimeze kose nawe akeneye ubufasha runaka. Urudukurikiye yagira icyo amufasha kuko nta muryango, nta mama, nta papa, avuka n'abandi bangahe nabo ntabwo azaho baba uko babayeho. Urumva abafite ibibazo byinshi. Utekereje ku bavandimwe bawe bigenda bite? Sinyamitekerezaho cyane kuko nabitekereza kereka afite uko nifite nkabatekereza. Gusa nyine masenga Imana nkavuga ati n'aba bafite byibuze bajye babubaha babe babona uburyo bakura bigire hejuru. Kuko n'ubundi nyine ntabatekerezaho se nkabikoraho iki? Nanjye mfite umwana sinabona uburyo mbafasha. Sinjya njya nami nabitekerezaho ndamera nk'ubyibagije. Kuko mbitekerejeho byanera ihungabana. Yego. Ko bitoroshye. Nk'umuntu se waba ukurikiye kino kiganiro ari kwifuza ko yagufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi, wumva ari iki yagufasha? Ikintu namusaba kufasha yenda abaye ugira umuhe yafasha nkarera umwana agakura. Kuko nimba uyu mumama yanoraguye kuko nubwo yanoraguye nawe nta bushobozi afite buhagije. Ni kwa kugira umuhe nk'umubyeyi akavuga ati ntabwo uriya mwana yarara hanze afite uruhinja rungana kuriya kandi nanjye ndi kubyara ntabwo naba nzi uko abanjye bazamererwa akafasha nyine. Nawe ntabwo byoroshye muri iki gihe murabibona. Umva yagufasha iki? Wagufasha? Yafasha nyine nkabona ifu y'igikoma, nkabona nyine ibyo umubyeyi akenera, nkarira umwana nyine agakura. Yego. Ubona ko utwite byagenze bite? Nimara kubona ko ntwite nyine mpise mera nk'umuntu isiguyeho. Kuko ibitekerezo byambanye byinshi n'ababyeyi, nta bushobozi, mbyaye ngiri muto, numva ni ikibazo gikomeye cyane.
Nshuti bakunze urugendo TV turabashimiye mwese mwakurikiye iki kiganiro. Twari twasuye uyu mwana ni muto cyane afite imyaka 13 ariko akaba afite n'umwana w'amezi 3 ariko akaba yaragize ikibazo uwamubyariye ntabwo yamufashije. Nta nubwo yemera umwana ndetse nta nubwo amubona. Ni ibibazo ariko byanze bikunze abakunzi bacu mushobora kugira icyo mukora mu buryo umwe cyangwa ubundi. Washaka kukuvugisha kubona kuri telefone. Kereka nyirebye ntabwo nyize mu mutwe. Ntacyo muraza kuyimpa nyishyire ku kiganiro. Nshuti bakunze urugendo TV turabashimiye mwese mwakuri iki kiganiro kandi ukomeza gushishikariza abatarakora subscribe gukora subscribe ku rugendo TV kugira ngo muzajye muba abambere mu kubona ibi biganiro tugenda tubagezaho. Ciao ciao.